Iyi mikino yari imikino ya Coupe du Rwanda yakinwaga kuri uyu wa 4 z'ukwa 8 2019. Ni imikino yari yahuje ama ekipe ane mu bahungu, iza guhuza n'ama ekipe abiri mu bakobwa. Ane mu bahungu yarahari, yari Police, Nyakabanda, Nyemeramihigo ndetse na Blue Tigers. Abiri mu bakobwa yabaye UR Rukara ndetse na Masters Women. Higeze kuba ivugurura ry'amarushanwa twaorganizaga buri mwaka, aho twari dufite amarushanwa urebye hafi buri munsi mukuru mu Rwanda twabaga dufite irushanwa ryayo. Hanyuma abanyamuryango baza kugaragaza ko hashobora kuba bibavuna kuyitabira yose, bahitamo ko hari amwe dusigazamo andi bakayavanamo. Icyo gihe rero Assemblée Générale mu yo yari yavanyemo harimo Coupe du Rwanda. Kubera iki? Kuko yabaga mu kwa 12, ikaba nta n'abanyeshuri bahari, bikaba imbogamizi z'ama ekipe menshi kuyitabira, kuba nta n'abanyeshuri bahari, bikaba imbogamizi z'ama ekipe menshi kuyitabira, biza gusaba ko yaba ihagaze. Rwanda Cup cyangwa Coupe du Rwanda mu Gifaransa ni irushanwa ritwongereye ubushobozi, kubera ko twari tumaze iminsi twitegura. Mu matariki ya 25 z'ukwa 8 kugera ku itariki ya 1 z'ukwa 9 turi kwitegura kujya Nairobi guhagararira u Rwanda mu marushanwa ahuza amakipe y'igipolisi muri aka karere. Ni ibintu byiza kuri twebwe, biradushimishije. Ntabwo dushimishijwe n'igikombe gusa, ahubwo dushimishijwe n'imyitozo twakoze, cyane ko wabonye ko dukinnye imikino igera kuri itatu, kandi ibyo twize, ibyo twakozemo imyitozo, abakinnyi bashoboye kubishyira mu bikorwa. Ni ibintu bidushimishije rero, turishimye cyane. Okay, murakoze. Irushanwa ntabwo nubwo turitwaye, ariko ntabwo irushanwa ryabaye ryiza cyane, kuko habonetsemo amakipe make, cyane cyane ku ruhande rw'abakobwa. Amakipe twari twiteguye guhura nayo ntabwo yabonetse, ariko byinshi ko twatwaye igikombe, irushanwa ryadushimishije, turishimye cyane.